Mva sha, urumva nahoze nkubita mwana, utandebe gutyo nshaje. Ukiri umwenda we, ukiri ibyo. Weho sinzi ibintu biri kuza ku isura. Va tugende wa mbwa. Yewe we, yewe we. Ibi ni ibiki? Sawa, ni ibiki wansize? Ariko wa mwana we, koko ubu nzaguma muri ubu bukene? Sha, wa kijumba we, ntabwo ndi buguhate udashira, ahubwo reka nze. Ariko hari nashonje. Wakimuhaye se? Ubu se ndacyagira amatubarisi? Sha, wa mwana we, iyo wigaragaza njye nari no kukwica buriya. Buno bukene. Ariko akumiro n'ikorosi rya Rwamagaramana. Ibyo se ni ibiki wambaye? Nako kanicare tuganire. Hanyuma se Samu, byagenze gute ko nkuze uri umukirera? Ubuzima ni gatebe gatoki. Aho wama hamwe nkumvishe diri ifite mu nnyo hazima. Diri ifite mu nnyo hazima? Hey. Gusa diri ifite mu nnyo hazima ntiyakangiza ibintu byose ra? Umva, ifite mu nnyo hazima, ariko harimo n'ingaruka zo gupfa urebye nabi. Ah, yigumane, ntiwirirwe ubimbwira. Ureba kino gipangu iki. Izo twicayeho cyo kwa Ntuza. Cya kigabo nta nubwo cyiza. Ntabwo ubona ko reba ubu n'inzara iranakwishe? Urumva ntabwo ukize iyo nzara, ubundi ukaba umuntu umugabo muzima. Nawe ubundi urabona amavundi atagiye kugera mu musatsi. N'ikijumba nari mfite kirashishe. Ahubwo umva mwana. Ahubwo iyo Nubwo napfa, ariko wenda ndabura iyo diro njye kwishakira ibyo kurya, wenda banyine. Ubundi iyo dira ukuntu imeze, urabona kino gipangu muri iyi minsi nari ndi gupanga ukuntu ubuzima bwageraho, njye bwarancanze, ndi gupanga kucyurira nkagenda nkakoko. Tukajya gukokora. Eh. Ha, kora. Eh. Wabaho urutwe rwawe ruvuyemo ibintu bizima. Oya, kambe nicaye. Uzi se? Ubwo gifite uburebure bungana ikira? Ubwo gifite ubuso bwa metero kare 3000. Ubwo nitugisimbuka, urumva we, haguruka nkuru, ubu tujya kugisimbuka. Urabibona? Reba, oya. Igipangu turagisimbuka. Wabimbwiye, reba. Gahunda. Iki si icyuma? Oya, ibyo by'ibyuma Oya, bingana. urumva? Tugiye kwiba umugabo bita nde? Pasi. Bita nde? Pasi namwibutsa. Iki cyuma gifite santimetero 40. Kampime mbanze ndore. Oya sha, weho ibyo ngibyo byo kuburana Oya. urabikora nyuma. Ahubwo shaka ahantu turanyura ku matafari, ariko tunyuze kuri porotayi nibyo yaba ari sawa. Turajya gutira urwego. Oya sha, tunyure kuri porotayi. Urwego ni urwo ugezeho nyine. Eh, ntacyo, reka. Cyagenze gute kudakingura ngo twinjire? Ceceka hano. Yewe. Wakinyazi we, ceceka no kunkubita urimo gusakuza aha ni kwasi. No gusakuza. Kingura nyine twinjire. Urumva ubu tugiye kuza. Ubwo muzane iki? Aho ntabwo uzi kuvuga. Dukingure batadufunga. Baradufunga. We, manuka. Hapa dushaka. Turacahari. Ahubwo wewe yewe buriya. Yewe he. Amesi. Ngo duce kuri porotayi ndadakwica. None uri uragira ngo nzakwica? Nyine wowe uragira ngo nzakwica, ngo nzakwica? Cyangwa ubona nuko nambaye ibigurira sha? Buriya hano. Mva sha, urumva nahoze nkubita mwana, utandebe gutyo nshaje. Urabona. Ucire umwenda we, ucire. Ibyo nako ni iby'ubukwe. Weho deal tugiye gukomeza tuyipanga, ariko Wongera kwigira ikiragi. Magambo make. Ntabwo ndivugira. Magambo make, dusubire inyuma. Ubu tugiye kuzana umuriro tuhita tugisimbuka. Duca hano se? Ibyo bitekerezo. Nakubwiye ngo duce ku muryango, duce hariya ku muryango. Oya, ni kuri turaca ku muryango. Yewe, muretse uzubanza unyure. Oya, uretse. Enda umva, vayi banza unyuruze ngo. Urajya ngo. Ko shaho uri ikigo. Uzi ko utekereza nk'umucanga. Ubwenge bwawe uzi ntabwo. Wewe ngo nibwo butangana mitani. Ariko ubwenge bwawe nterekana nkugira ngo duce ku muryango ngo tururire va muzana ikende. Ku buryo twasena tugiye. Simbona n'abantu babamora, nta n'abantu bahaba. Tega muri supadipe ngo kahakira. Supadipe bayibika hanze. Tega, akira, utayimara. Ibi ni byo umpaye wa mugabo. Ibintu biryoshye gutya wa kintu. Oya, iyi supadipe ni iyanjye. Ereka nta bantu babamo ntabwo. Itonde ngutungire, n'ubundi ngenza nk'uwapfuye. Ubu ngubu tugiye kugenda ufate igikapu uhita upakira. Urapakira amakariso, ndapakira ishuruji, ndapakira ishuruji. Ngiye kugenda ufate igikapu ufate amakariso. Wumva niko gahunda kugira ngo. Nta kintu nziza ngeneraga. Ariko buriya uyu mufuka ntazawukenera ra. Buriya itonde mubwira ko buriya nibagiwe utuntu tw'ibanze. Kandi aruma. Wabaye iki? Kandi aruma, utazansonzanya. Wabaye umukara se? Iyi ni ifi, iyi ngiyi ni ifi ye. Hanyuma ugomba kujyana ibyo wakuye mu nzu. Ma hano harya ibintu nde wabizanye? Kose. Koko amana we. Ntugashake kubura weho. Isi sha. Isabune ubundi nkeneye ko Akoze sha wasa, oya oya. Jyana no gusanga. Oya, wowe wasanze inzu y'abandi ikingo, yongeye kuyisiga wasanze ikindi, nta nubwo babibye. Sinzi ibintu biri kunza ku isura. Biri kukurya va, tugende wa mbwa. Yewe we, yewe we. Ibi ni ibiki? Sawa, ni ibiki wansize? Sawa, urumva ubu utu tuntu twanjye ngiye kuba nduteretse hano, maze njya kuri kunyara ubwo ndagusanga imbere. Ukeneye kwigurira amapantaro. Komera sawa, meze ute sawa? Warumbuze, zana nkwakire. Si mwari munsuye se? Nanjye nari ngiye harajya ku muhanda gatoya. Oya, n'ubundi ibi byari byawe, nibyo. Warunsuye. Se sha, saa musigaye unkunda ku buryo uzana. Nimye n'amapantaro n'iradiyo. Abantu nkamwe nabonye mukunda imiziki. Zana. Ibi byose nibyo nari nkuzaniye. Ngaha dukomeze, nanjye nkwakire. Dukomeze. Hari kukubwira, hari umuntu turi kumwe aciye hariya. Dukomeze nawe. Nanjye ndashaka kukwakira. Nese umuntu aransuye simwakire? Se wa mugarira, zana mbigeze, zana mbigeze, zana mbigeze. Mwaza tugende nkwakire. Jya imbere se. Oya, jya imbere tugende. Nawe ubundi se sama andi makuru wari unsuye? Ugize ngo se? Komeza tugende. Hanyuma se nyakubahwa? Baraho bari bamaze utuntu ngo nze kugusura. Ariko Mana yanjye, urukundo ruracyabaho. Ibi ni ibishyimbo munyoherereje. Naho ubundi sa kugira ngo ese urukundo mufite muzarukomeze. Naho ubundi ne nayoherereje n'amapantaro. Komera cyangwa? Komera pasi. Bimeze bite? Amakuru ni ay'iminsi. Yabaye wabaye iki kimwe? Urumva sigatera vidange. Nabonye nyine ejo bundi cyagiye bangaza nabonye akazi mu Bashinwa, sigaye yarafite. Noneho mureke tujye mu nzu tuganire. Nose Samu? Turaganira. Asamu asigaye acuruza imyenda. Oya, Samu Wabaye umuzunguzayi ku buryo Urabona Samu yaransuye hano wikorera. Nawe nari nkusuye nkuzaniye ibi ngibi, ariko Tugende. Oya, turakomeza. Pasi. Ndababwiye. Pasi, uyu muntu. Muze tugende, ndababwiye. Uyu muntu. Ariko se kumara mudashaka kugira ngo igitekerezo Umuntu kwanjye, ariko hari ahantu. Mbonye gatoya Samu. Yabaye umuzunguzayi ku buryo. Oya, yaransuye. Ako kaneba kano gato. Enda Samu. Ubundi Samu buriya ni uko utabizi. Buriya nyine mama wawe, buriya mama wawe twabanye muri Kongo, buriya wavuze ati: "Reka gutume ku muntu fasha amaze n'icyo n'umuntu akirogoye nabo ni." Nibwo asigaye ari umuzunguzayi, ariko ujye uza umuteza imbere. Ndaje, uretse. Gira vuba, gira vuba uze tuguhe impamba twaguteguriye. Kuriya ni pasi. Ahubwo pakira ibyo bintu neza mu byose pe. Tujya guhita tubinyuza hejuru y'igiti. Asa n'icya gisuperi tugiye. Banguka. Tugiye guhita tugenda. Ako kanya direct guhita dushaka. Twajya. Urakeka urimo kugenda muri kaburimbo. Kumbura amashyi kumbe na kimwe aza kwibarishwa muri umuzunguzayi mwari muri kumwe. Ndababwira. Akiri igisuperi. Mwari munsuye. Ambo muhagarare hamwe mbare banyu kure bahe banyu. Goodbye. I going. Good, ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya ukireba video yacu. Niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona ubona dufite icyerekezo, kora like. Kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye, kora subscribe. Niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu, ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye, kora share, usharinga abantu benshi cyane, abantu bo mu magurupu, abantu bo kuri WhatsApp, ubasharinge byibuze babashe kutumenya natwe. Ibyishimo ukuyemo nabo babikuremo. Turabakunda cyane. Niba ukunda comedy zacu, uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo. Kandi niba udakunda comedy nyarwanda, ukaba wumva wikundira filimi nyarwanda, cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe, ikindi kandi ziranigisha. Niba ukunda filimi nyarwanda, jya kuri channel yitwa Isanamitima Films. Niba ukunda imbyino cyangwa se dance, nta yindi channel wareberaho abana babyina neza, ni kuri 8 Dance. 8 Dance niyo channel yonyine iri gucaho utuvidewo dutoya tutarambiranye, videwo ureba nturambirwe. Ni abana babyina neza kandi bajyana, nta yindi channel uri bubarebereho, ni 8 Dancers. Ikindi kandi izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane, turagushimiye wowe wabanye natwe, wowe urebye iyi video ukayisoza, uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane, ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe, natwe turagukunda. Goodbye.